aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana ni mu kagari ka Rwinyana umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera mu mudugudu wa Mubuga aho mu rukira rwa mu gitondo muri aka gace humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo yaho umuturage witwa Ingabire Sumuta mu rukira rwa mu gitondo babonye yatemaguwe n'abagizi banabi iyi nkuru ngo kugira ngo imenyekane nuko ari umwe mu baturage warubyutse agiye mu kazi maze aza guhura n'uyu Ingabire Sumuta ari mu gihuru abagizi banabi ngo bamutemesheje imihoro haba ku maguru mu mutwe ndetse n'ahandi hatandukanye amakuru dufite Ingabire yatubwiye ko yaraye hanze yaraye aho yamutemeye kuko ni inzira itanyurwamo n'abantu benshi urwo rugo rw'iwabo rutuye rwonyine ako kayira yakamanutse mata bigaragara ko ariho yamutegeye yanaharaye kuko yanaharaye kuko nibyo yaravuye guhaha byari bikihari yamutemye akaguru arangije amutema hano mu mutwe amutema no mu rubavu n'amaboko ariho ibikomere nabimenye mu gitondo ari musaza we kwa se wabuje kubindira utwagira mata bamutemye mwene hano gutya akanyana ahanye hano anariko yego aba bamutemeye nakaguru bagakuraho hasige nk'akantu kakabiri kanzuzunya bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagana BTN TV ngo bababajwe cyane no kubona uyu mugezi wa nabi yatemye ngo uyu muturage ariko ngo kugezana n'ubu ntibaramenya icyo yamuhoye ntandaro ntago turayimenya rwose ubu ngo ko buri kibazo nibo bakiziranye uko ari babiri nk'icyo bapfaga wenda gusa wenda bavuga yuko bavuga ko agera amahane ariko nta bundi bugizi bwa nabi twari tumuzeho ubundi keka niba hari ibindi wenda bapfaga wenda Ingabire ngakimara kuvuga uwo mutemye inzego z'ubuyobozi zamushakishije kuva hasi no hejuru aho ngo bamufatiye muri gare y'akarere ka Ruhango ashaka gutoroka nibwo inzego z'umutekano zahise zimuta muri yombi abaturage ngo bishimiye kumva iyi nkuru yuko ngo wakoze amahano agatemuye umuturage ngo ahise afatwa n'inzego z'umutekano mu gihe ngo yashakaga gutoroka bose bavira rimwe basaba ko uyu mugizi wa nabi nubwo yatawe muri yombi ngo yakurikiranwa n'amategeko maze akakatirwa rumukwiye yarari mu Ruhango ko yari yagiye kwivuza nibwo bwisobanuro yarari gutangira ku matelefone nuko natwe nk'uko twabyumvise ubwo nyine bimufashe nyine bamuhana nk'uko bimukwiriye ntibitewe n'icyaha kigaragarira yakoreye uwo muntu uko yamuhemukiye cyane ibona biza nta muntu wagakwiriye kubyifuza mu bigaragara ibiki ibyo ngibyo byo gutema abantu gutyo nk'uko biri kugaragara twabibonye turifuza yuko uwo muntu rwose umva keretse wamurasa yana n'abandi bakareberaho umuntu nimba yakoze icyaha inzego za ribu zikamufata bamufunga bamuha igihano kimukwiriye kugenda ejo bakaza bavuga ngo n'ubundi ngo aho narindi ndahaza uburiri bwanjye ndabumenyereye nzasubirayo rwose mudukorere ubutabera Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo tubabaze byinshi ku by'iki kibazo ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ku murongo wa telefone twagerageje kuhamagara ntibatwitabye mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru uyu Ingabire Sumuta nubwo ngo yatemaguwe ku buryo bukomeye abaganga ngo bakomeje kumwitaho kurungarwariye mu bitaro bya Gitwe naho uyu musore witwa Ernest ukekwaho kumutema we ngo yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu rukorera mu karere ka Ruhango hari amakuru umunyamakuru BTN TV yaje kumenya nubwo abaturage banze kuyavugira kuri kamera aya makuru avuga ko ngo intandaro yo kugira ngo uyu Ingabire bamuteme ari uko ngo uyu muturage witwa Ernest ukekwaho kumutema ngo baherutse gusambana maze ngo uyu muturage witwa Ingabire akamuteza imitezi ibyabaye intandaro yo kugira ngo ngafate umuhoro wo kuza kumutema byinshi ku by'iyi nkuru tuzakomeza kugenda tubikurikirana iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni aha nindi mu kagari ka Rwinyana ndi mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo ni kuri wa gatanu nibwo ikigo BDF cyasinyenye amasezerano n'ikigo gishinzwe kubaka ubushobozi ku makoperative ndetse n'ibigo by'imari biciriritse RISEM umuyobozi w'iki kigo ariwe Dr. Olivier Mukuru akaba yagarutse kubigiza aya masezerano aya masezerano dusinyanye na BDF azadufasha cyane kuko ari byo dukora bisa icyo gihe bizatuma tudasubiramo ibyo wenda bakoze cyangwa ngo basubiramo ibyo twakoze
icyo ni ikintu kimwe ikindi bizadufasha kuzuzanya natanga nk'ingero zifatika ubwo ngo twebwe mu by'ukuri cyo dushinzwe ni guhugura abagwiyemeza mirimo akenshi turabahugura dukorana n'imishinga itandukanye ariko ugasanga muri iki gihe guhugura umuntu utamuhuza n'ikigo cy'imari akenshi usanga nta kintu mumariye rero ugasanga ku rundi ruhande BDF nayo ifite abantu imibare runaka ishaka gufasha ishaka guhuza n'ibigo by'imari imwe na rimwe bakababera n'ingwate igihe badafite nk'ingwate cyane cyane urubyiruko n'abandi bantu baba bakizamuka twebwe tukaba twarabahuguye ariko tudashobora kubaha iyo serivisi hakaba hari abandi BDF ishaka guha iyo serivisi ariko hari ubumenyi bakeneye icyo gihe rero tuzajya twuzuzanya kuri icyo ngicyo murabona ikigo cyacu gifite inyubako gifite aho gikorera abo duhugura rimwe na rimwe turabacumbikira icyo gihe rero ngira ngo hari igihe bitazaba ngombwa ko BDF ijya mu mahoteli cyangwa ahandi ishobora gukoresha infrastructure zacu Venza Munyeshyaka ni umuyobozi mukuru wa BDF nawe akomeza agaruka ku bizaba bigize amasezerano tugomba gukora ku buryo tugira abantu benshi twakwita rwiyemezamirimo rwiyemezamirimo ntimwumva umuntu ufite umushinga ukomeye watangiye akazi rwiyemezamirimo ni umuntu ufite igitekerezo cyo kwiteza imbere twafasha akagishyira ku murongo neza tukamuha n'ubuyobozi n'ubushobozi bwatuma acunga umushinga we neza araho rero tuzajya dukorana n'iki kigo cya RSM mu gutegura mu gutoranya abo bantu ariko twashyizeho n'uburyo twanasinye n'amasezerano n'amabanki n'ibigo by'imari na za sako aho tuzajya dufatanya gutoranya no mu bakiriya babo kandi tugakoresha amashami yacu twese ku buryo tuzazenguruka igihugu cyose twasanze dukoranye n'iki kigo cya RSM twabasha kugera ku nshingano ari twebwe nka BDF nabo ubwabo ku buryo mu masezerano wenda ikikubiyemo nuko hari aho tuzajya dufatanya kubera nk'imibare wenda ubu nabaha nk'imibare twifuzaga ko mu myaka itanu guhera muri uyu mwaka turimo twagombye kuba twongeye kuba twubakiye ubushobozi ibindi bigo cyangwa n'abantu bagera ku 242 ku buryo byadusabaga nko kubaka ubushobozi bw'abantu cyangwa ibigo 10,400 ku mwaka uwo ni umubare munini ushatse kubategura bifata umwanya ubufatanye rero tuzafatanya gutanga ayo mahugurwa aya akomeje avuga ko aya masezerano yasinywe uyu munsi agiye gukemura ikibazo cy'urubyiruko cy'ubushomeri aragikemura kuko mu masezerano na serivisi dufite na BDF kandi tugomba gukoranaho na bagenzi bacu hari ibipimo byo kugenda tunareba urubyiruko ruhugurwa rurangana iki urubyiruko rubona rubasha kugera kuri serivisi bingana bite ni nabyo byanatumye nko muri serivisi y'ingwate twashyizeho umwihariko wo kuvuga ngo ubundi dushaka gutangira ingwate umuntu wari we wese kuri 50% ariko bigeze ku rubyiruko ku bagore cyangwa se za groupe mugenzi wanjye yavugaga bagomba gufashwa dushaka kuzamuka tukagera no ku 75%. Urubyiruko rero rufite umwihariko kuko n'imibare igaragaza umwihariko n'ubushomeri cyangwa urubyiruko rudafite akazi ni rwo rwinshi ugereranyije n'abandi banyarwanda ubu mwihariko rero urahari na politiki y'igihugu irajya muri uwo murongo ni mujyanye amasezerano azamara igihe gisaga imyaka itanu ishobora kuba yakongerwa ndetse akazatangwamo agera kuri 50,000,000 azahabwa bamwe mu zaba bahuguwe Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Mu kiganiro n'itangazamakuru rw'urwego rw'igihugu rushinzwe intwari z'u Rwanda batangiza gukwezi kwahariwe kuzakorwamo ibikorwa by'ubutwari umunyamabanga nshingwabikorwa w'uru rwego Nkusi Deo yavuze ko binyuze mu bushakashatsi hari izindi ntwari zizongerwa mu zari zisanzwe binyuze mu bikorwa zakoze ku byerekeye ubutwari mu banyarwanda n'indagaciro ikomeye ariko no mu muryango w'abantu muri rusange mateka y'isi ubutwari ni ikintu cyahozeho mu Rwanda rero byo ngira ngo ni umuco ni ibintu dusanga mu muco ni ibya kera ni n'agaciro nkuru cyane mu muryango w'abanyarwanda
binavuga ngo hari ibikorwa byinshi bikorwa n'abantu cyane cyane n'urubyiruko usanga ari ibikorwa by'ubutwari ariko buri muntu ukoze igikorwa cy'ubutwari siko tumwita intwari y'igihugu nubwo mu mirimo ya buri munsi mukora abantu bakora ibintu byinshi by'ubutwari cyakora abashyizwe mu ntwari z'igihugu bemeje kugeza uyu munsi buriya ni urugero wabera urugero abandi benshi banagaragaza ibyo abantu benshi bakora nubwo bataba bashyizwe kuri lisite ngo ni intwari z'igihugu bivuga ngo rero intwari dufite twizihiza uyu munsi hari bariya tuzi n'amazina banabaye mu gihe kitari cya kera cyane hari n'abandi bavugwa yenda tutakumva mu mateka ya kera cyane ariko akenshi mu mateka y'isi ubutwari bagiye baburebera ku rugamba rwo kwagura igihugu urugamba rwo kurinda ubusugire bw'igihugu ibyo n'abakoloni basanze mu Rwanda ari ibintu tuzi cyane abantu bazi no gushima bashimira n'ababikoze akaba ari impeta z'ishimo nk'uko tuzibona muri iki gihe no mu bundi buzima busanzwe rero kuko kw'amateka yagiye akura mu miryango y'abantu ubutwari batangiye kurebera mu bintu byose bifitiye akamaro umuryango mugari w'abantu bifitiye akamaro igihugu byumvikana ko bamwe muri bo rero bagizwe intwari turabavuga tuvuga ibigwi byabo ariko hari n'abandi benshi bagiye bakora ibintu byiza yenda tutavuga kuba dufite rero n'abandi bashobora kuzashyirwa muri urwo rwego ni ibintu umuryango w'abantu uhora ukoraho ni ibintu igihugu gihora gikoraho n'urwego rero ceno dukora ubushakashatsi buhoraho tukagira abantu tuvuga ngo aba bashyirwa mu rwego rw'intwari mu byiciro uko ari bitatu icya mbere icya kabiri n'icya gatatu ariko n'abahabwa impeta z'ishimo imidari nicyo gikunze kumvikana ubwo bushakashatsi rero bukozwe ku rwego rwa mbere ku rwego rwa ceno ku bantu twabwiwe namwe n'abandi ni ibintu bigenda bizamuka mu nzego kugeza igihe bizagera ku rwego rufata ibyemezo bivuga ngo rero lisite dufite ni iriya ariko ishobora kuzahinduka ishobora kwiyongera n'abahaye impeta z'ishimwe bamwe murabazi ariko hashobora kuzaboneka n'abandi kubera ko ubwo bushakashatsi buhoraho bivuga rero ngo hari n'abandi bazaza muri ibyo byiciro byose uko biri yakomeje avuga ko urubyiruko narwo rwatekerejweho mu gutegura abakiri bato ngo bigishwe ibikorwa by'ubutwari bakiri bato burya igihugu cyubakwa n'abantu bose ariko iyo ushaka ko bizarama uhera ku bakiri bato ababyiruka abakuru bazanamara n'igihe kinini bakora ari nabo bafite n'ubushobozi ubushobozi bw'ingufu z'umubiri ubushobozi bw'ibitekerezo n'ubushobozi bwo kuba bakwiga ibindi bakiyongera ubumenyi bakiyongera ubushobozi uyu ushaka rero kubaka igihugu uhera kuri bariya bavuka ukaba ari bo wubaka ukaba ari bo uremamo bwa butwari za ndangagaciro ngira ngo umurongo waratanzwe no mu ijambo rya nyakubahwa perezida wa repubulika mwarabyumvise yuko dushyira ingufu cyane ku rubyiruko ariko niko bihora niko bisanzwe niko bigomba gukorwa kereka utareba kure no mu butwari rero no myitwarire y'abantu bazubaka igihugu mu bice byose bitandukanye ugomba kutangira hakiri kare kandi ugatangira kuba bakiri batoya birumvikana rero yuko ari ikintu cyiza kuba muri uyu mwaka bizanakomeza tuzibanda cyane ku rubyiruko Jean Paul Munyandamutsa umuyobozi mukuru ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu mujyi wa Kigali yavuze ko urubyiruko rugomba gushyigikirwa ngo babone uko bazahangana n'urugamba rubaganisha ku butwari abo bantu babyirutse baba bafite inshingano yo kumenya urwo rugamba rubategereje iyo barurwanye baba ari intwari iyo batabashije kurumenya bagaragara nk'ibigwari icyo rero duharanira ahangaha ni ugufasha urubyiruko rwacu kugira umwanya wo kubitekerezaho no kugira ibyo bakora bisobanura ko babona neza urugamba rubategereje tugashaka ubutwari bwa rusange kuko ubwo bwa rusange bukorerwa ku bantu benshi nibyo bibyara kugira bamwe bakora iby'indashyikirwa bazahabwa ya midari cyangwa bazahabwa n'andi mashimwe
Muri iki gihe cy'ukwezi kw'ubutwari azakorwamo ibikorwa bitandukanye bizibanda cyane mu biganiro ku mashuri yisumbuye, amakuru na za kaminuza, amarushanwa, ubutwari tournament mu mikino na siporo zinyuranye, igitaramo gisingiza intwari z'igihugu giteganyijwe kuzaba tariki 31 Mutarama 2024. Akaba hazanakorwa ibikorwa bigamije gukangurira Abanyarwanda indangagaciro z'umuco w'ubutwari, ategurwa umuhango nyamukuru wo guha icyubahiro intwari z'igihugu uzaba tariki ya mbere Gashyantare 2024. Ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.